Ni Pasha ni William Fisher. Nonje nagarutse kuri bya bintu nabasezeranije buri munsi. Kwa kuba warakoze subscribe nta kugutenguha ni everyday. Twatangiye. Burya ibyo bita urukundo rwiza cyangwa urukundo rwa nyarwo ni cyagihe ugomba kumeze gutya. Nibi ngibi ngiye kukubwira. Urukundo rwa nyarwo ntabwo iteka ari kudakwiye kurakaranya n'uwo muri kumwe cyangwa ngo murakare cyangwa ngo hagire umwe muri mwebwe urakara. Oya. Rimwe na rimwe hari igihe mushwana ariko uburyo mwiyunga byihuse nibyo bigaragaza ko urukundo rwanyu ari urwanyarwo kandi rudasanzwe. Stress ni iki? Ni wa mwanya uri hagati y'ibintu wowe witeze kugira ngo bizaze mu buzima bwawe nyamara n'ukuri kwa nyako kw'ibizakubaho. Akenshi kuwo mwanya uba mwinshi ukawuha umwanya muri no kugira ngo witege ibintu byinshi uzabona na byinshi uteze ko bizaza mu buzima bwawe. Akenshi nibwo stress ziyongera mu buzima bwawe. Ariko umunsi ugabanije kwa kwitega ibintu byinshi bizaza ukemera buri kimwe cyose ko kizaza mu buzima bwawe nibwo ya stress igenda. Stress nuko itera abantu. Ntuzigere wiyegereza umuntu cyane kubera ko umunsi nabo ubwabo bazahinduka mu myitwarire yabo. Ibyo bintu bizakubabaza cyane cyumenye ubwenge. Umuntu yikuba inshuro icumi akaba mwiza kurutaho atari uko agaragara ahubwo ari uko agaragaza impuhwe, urukundo, icyubahiro, ubunyangamugayo, ubupfura yerekana byose ibyo ngibyo byonyine ibyo bibasha kwerekana kuri mwiza kuruta na babandi bese ujyubona. Ntuzigere wicuza umunsi umwe uzigerwa mu buzima bwawe. Iminsi myiza izaguha ibyishimo, iminsi mibi nayo izaguha experience, ariko iminsi mibi kurushaho izaguha isomo kandi iminsi myiza mu buzima izaguha urwibutso. Urukundo ntabwo urukundo buryo ari hagati y'umugabo mwiza n'umugore mwiza. Oya, urukundo ruba ruri hagati y'imitima ibiri myiza. Kimenye ubwenge. Kora subscribe. Urukundo rwa nyarwo ntabwo rushingiye kuri za romance, uburyo mwitanaho bya buri munsi, uburyo kwa kundi mujya musohokana kuri dina zanyu mugacana utubuje muhantu turabye twato nato ndetse mugendana no kuri beach mwasutse. Ibyo ntabwo ari rwo rukundo rwa nyarwo. Urukundo rwa nyarwo rushingiye mu kubahana, mu kubwumvikane n'icyizere. Buriya bimwe mu bintu bya mbere bihura muri ubu buzima bidasanzwe muri iyi si ni uguseka ndetse no kurira. Ibyo bintu ntabwo akenshi ntabwo bijya bihura ikindi gihe gusa iyo umunsi byahuye uba ari umunsi udasanzwe mu buzima bwawe. Ugaseka ariko nanone uri murira, urabizi ukuntu biba bimeze. Mama wawe iteka azahora ari mama wawe, uko byamera kose, uko wamubabaza kose, inshuro nyinshi wamubabaza, niwe muntu utazarekera kuguhangayikira ndetse no guhangayikira abana be. Rero ni none umuntu utajya urekera kugusengera, mama wawe muha agaciro n'udasanzwe mu buzima bwawe. Cyumenye ubwenge. Usubaye mama wawe, ntuzigere werekana imbaraga z'ururimi rwawe rufite kuri mama wawe. Uzajye wibuka ko ari umuntu wakwigishije kuvuga, itondere kumubwira nabi. Birashoboka ko uzareba inyuma ukamenya ko wari wahangayitse cyane kuruta uko byari bikwiriye, ukabona ko burya guhangayika kwawe ntabwo kwari gukenewe. Ujye wirinda guhangayika. Cyumenye ubwenge. Kora subscribe na William Fisher, follow on my Instagram. Ujye umwara umwanya wawe munini umare kuri ba bantu bagukunda batitaye ku kintu na kimwe. Ntuzigere wangiza igihe cyawe kuri ba bantu bagukunda gusa ibihe byawe ari byiza. Jyubashyira kure.
ntabwo ari ingenzi burya kugira inshuti nyinshi ukagira ikiriste kinini cy'inshuti nyinshi cyane cyane wavuga kuri Facebook kuri WhatsApp oye ibyo ntabwo ari byo by'ingenzi ahubwo icy'ingenzi byibuze nubwo wagira inshuti imwe yonyine yabashe kuza igasoma mu maso yawe ikasoma nk'igitabo ikakureba mu maso ibikwanditseho ikabasha kuba yakubaza tumire ute iyo nshuti burya yo ni ingenzi cyumenye ubwenge Impamvu abantu iteka beza bahura bababara mu buzima ni ukubera ko buri ugiye muri jaride ukabona biturabyo twiza akenshi uzahitamo akarabyo keza ni nayo mpamvu abantu beza usanga aribo bababara kuko abantu babi nabo babayoberaho n'ukundi aribo bashaka byibuze uyu munsi uzajya ufata umuntu umusetse buri munsi kuri isi turiho ntuzigere wibagirwa ko nawe ubwawe uri umuntu n'ujya usetsa abantu bose cyangwa ubanezeza mu gihe nawe uri gutanga ibyishimo uri gutuma abandi banezererwa isi banezereza nawe ntujye wiyibagirwa nawe uzajya ugira bimwe mu byishimo byawe nawe ubwawe wibikira cyumenye ubwenge Nakubwiye ko umuntu aba mwiza inshuro icumi akikuba ku ruto uko agaragaza mu rukundo icyubahiro ubunyangamugayo ndetse n'ubupfura yerekana ntuzigere wimariramo umuntu ngo umwiteho bidasanzwe cyane mu buzima kubera ko uwo muntu umunsi wowe uwo muntu umunsi ni umwiteho cyane birashoboka ko utazabasha kubyihanganira ngo wihanganire agahinda umunsi azabashe n'ubwe atangiye kukwikura atangiye kugenda gukwepa kandi we wari warabashe kumwimariramo cyane buriya hari igihe urukundo ruba rwiza cyangwa umubano ugiranye n'umuntu uba mwiza ukamera nk'isukari iyo kenshi umubabaje ukamwangiza ukasa nk'umukanda yewe ukasa n'umukubita ukamukura buri hamwe hose ariko icyo umukuraho cyose akaba ari uburyohe n'ibyishimo umuntu burya ni mwiza buri ibara ry'umukara abantu benshi mu buryo bujyanye na santima gukunda kuvuga ko iryo bara ribi ari ribi ariko buryo urebye cya kibaho kera twajyaga twigiraho mu ishuri nicyo gituma abanyeshuri b'abahanga bakazagira n'ubuzima bwiza bw'ejo hazaza bwose babukesha cya kibaho cy'umukara hari agahinda gatatu hari nanone bimwe mu bintu by'agahinda bitera ubibabaza umuntu mu buzima kugerageza ko wahisha uko wiyumva gukunda umuntu ariko usa nk'ukunda abandi bantu ariko ukemera ugafata iyo risiki ugakomeza kongera kumukunda buriya ba bandi muvukana ba sister bawe ba brother bawe bariya nanone bari mu yindi shusho nk'iya mama wawe abo bantu nibo baguhereza inama bakakurinda hari n'igihe rimwe na rimwe baguhana bakakubwira nabi ariko burya mu buzima ntabwo bazigera bihanganira umunsi bazabona undi muntu akubabaje ntabwo babasha kubyihanganira buriya mu buzima ntuzigere urenganya ngo kubera ko yaje mu buzima bwakagukorera ibi bintu abantu beza mu buzima bazaguha ibyishimo abantu babi bazaguha experience abantu babi kurusha bazaguha isomo ariko nanone abantu beza bazaguha urwibutso buriya ntabwo distance iri hagati y'abantu babiri ariyo yangiza umubano wabo kuko rimwe na rimwe n'uko kuba hafi y'abantu babiri nubwo mwaba mwegeranye burya nta nubwo ari byo byongera umubano wanyu gukomere ahubwo icyangombwa ni ukugira ngo iyo mwese mufite ibyifuzo bimwe mubihuje ibyo bintu nibyo bibasha kuba byatuma abantu babiri bagumana bakamarana igihe kinini bakagira umubano uzarama iteka mu buzima uzahura uhitamo umuntu uzaguha icyubahiro uzakubaha kubera ko burya kukubaha icyubahiro kugihabwa biruta urukundo umuntu yagukunda gusuzugura burya ntabwo urukundo rwa nyarwo rushingiye ku ibara ntabwo ari kwa guhamagarana kwa buri munsi si chat ndende mugirana urukundo rwa nyarwo rushingiye ku mutima icyizere no kwitanaho mwembi iteka uzahisha agahinda kawe muri ubu buzima wowe ukomeze useke kabonerega nubwo wakerekana ku gahinda kawe ukakereka umuntu ntawe uzakitaho buriya
rimwe na rimwe hari abana bari beza gusa atari uko bagaragara mu maso atari nibyo bavuga ahubwo icyo bari cyo n'uburyo bari bo buri isaha nziza uzagira mu buzima bwawe no muri isi ni mama wawe umunsi umwe uzamusaba kugira ngo agukangure saa moya ariko azagukangura saa kumi n'ebyiri nyamara akomeza no kukubwira ko ari saa mbiri wakerewe niyo saha nziza uzagira mu buzima cyumenye ubwenge umunsi umwe nibwo uzabona ibisubizo by'ibyo bibazo byose wibazaga ubu ngubu ishimire umwanya uriho wizere amahitamo yawe kandi ukomeze nawe ubwawe kwizereramo kuko uyu munsi uraho nanone ukwiriye kuba waburi iteka success cyangwa se iterambere ry'umuntu ntabwo ari ibintu bihoraho uretse ko no gutsindwa kwawe ntabwo ari finali ntabwo ari wo wa nyuma menya ko udakwiye guhagarika gukora cyangwa se kugira ngo uzagere ku iterambere ryawe ntuzigere uhagarika kugerageza ndetse na nyuma yo gutsindwa uzongera ugerageze buri umufuka wawe urimo ubusa uzakwigisha amasomo miliyoni muri uwo buzima ariko nanone umufuka uzaba wuzuyemo byinshi muri wowe ubona mu mifuka y'imyenda yawe wujujemo ibifaranga ni byinshi ibyo nanone bizakwangiza nanone mu buryo buri mu buryo miliyoni buzakwangiza mu miterere mu mitekerereze rimwe na rimwe bikunda kubaho kwiyubaha ntuzigira ubwawe witakariza kwiyubaha kwa kubw'undi muntu utabasha kwita ku byiyumviro byawe no ku marangamutima yawe yandi ntuzigere urira ndetse wa muntu wakubabaje wowe uzajya useka umwenyure maze uvuge uti urakoze kumpa amahirwe yo gushakisha undi muntu ukurenzeho ukuri k'ubuzima umunsi uzahereza ibintu by'ingenzi ku bantu bazatekereza ko buri munsi ibyo bintu ari ubuntu ntabwo bazigira babasha kumva ko wowe ufata umwanya wawe munini ubakorera ibyo bintu buri gihe umutaka mu buzima ntabwo wabasha guhagarika imvura ariko byibuze ubasha natwe gutuma tubasha guhagarara mu mvura nyinshi iri kugwa bivuze ngo rero kwiyizera ubwawe birashoboka ko nanone bitazana iterambere ariko nanone bikaba byaduhereza imbaraga zo kuba twahangana n'ibigeragezo duhura nabyo mu buzima uzizere umuntu uzizera bya nyabyo ariko nanone ukizera umuntu nta gushidikanya ufite uzabona ibi bintu bibiri mu buzima bwawe hari igihe umuntu azakubera umuntu udasanzwe mu buzima cyangwa se akakubera isomo ryawe ridasanzwe muri ubu buzima cyumenye ubwenge Shandi William Fisher mukore subscribe maze dukomeze twidudubira bakubita turu twa buri munsi twubwenge nitwo twanzanye kugira ngo ngiye mbatere imbaraga no hese ibi nibyo nagenewe ndabakunda cyane love you so much ni William Pasha love you so much